ni mu masaha y'isasaba na 45 abari mu mirimo y'ubuhinzi mu gishanga cy'Ikiyaga cya Karago giherereye mu karere ka Nyabihu birengeje amasuka kurutugu baratasha umubyizi urirenze umutungo wapfaga ubusa kuko abaturage baravuga ko nyuma y'imyaka isaga 10 iki gishanga kireberwa ubu bari kugikoramo bagatera imbere ngo kandi n'Ikiyaga kikabungabungwa aha mubona turi guhinga n'urubingo nishyirahamwe ry'urubingo twiteguye kukibyaza umusaruro bakiteza kuko ufite ubworozi shyira mu bworozi n'abakozi bari muri kubona turimo turataha duhayera abana nta kibazo iyi Karago ubundi urabizi akamaro k'ibiyaga ibiyaga bifite akamaro muri rusange niyo mpamvu ubona niyo duhinga tutagisatira umutungo wapfaga ubusa kuko ababagamo n'abashumba ubwatsi bugaburira amatungo tukabona ifumbire tukabona n'amata ubuso bukikije iki kiyaga cya Karago buri kurwanywaho isuri ubugera kuri hegitari 69 umuyobozi w'akarere ka Nyabihu madame Mukandayisenga Antoinette avuga ko iki gikorwa cyakozwe nyuma yo kubona ko iki kiyaga kitari kubungwabungwa neza kugira ngo kirindwe isuri ubu abagikoreramo bakaba basabwa kwita cyane ku nkengero z'ibiyaga n'imigezi hari ikiyaga cya Karago dufite hano kiri mu murenge wa Karago hari icyo nakwita buffer zone z'icyo kiyaga zitanagenewemo no guhingwamo nkuko tugomba kubungabunga inkengero z'imigezi hariya ku mugezi wa Karago wabaye aho ngaho hagenda habaho habaho ko icyo kiyaga cyajyaga kigira amazi mabi bitewe n'isuri mu buryo bwo kugira ngo habeho kuhabungabunga mwabonye ko hariya hafi yaho hari ahantu hateye ibiti ndetse n'ubwatsi buhari navuga ubwatsi bw'amatungo buriya bwatsi ntabwo bwatewe nk'ubwatsi nk'uburyo bwo guhinga mu buryo busanzwe wenda ngo hagende hahingwe ikintu uyu munsi habe yahinze ikindi ahubwo habayeho guteraho ubwatsi kugira ngo burusheho kubungabunga aho hantu usibye ibikorwa by'ubuhinzi bikorerwa muri iki gishanga muri metero 50 uvuye ku nkengero z'umugezi nk'uko itegeko ngenga rigena imicungire no kubungabunga ibidukikije ribigena n'ubworozi bw'amafi bukorerwa muri iki kiyaga bufatiye runini abatari bake muri aka karere k'imisozi miremire Emmanuel Bizimana Isango Star Inyabihu.